Frère we. Uri petit frère we bya nyabyo. Fireman tumuzi ku mirongo ya dance, wowe uri muntu ki? Tubwire ngo ni ihe mpano ufite? Nawe uri umusanisi cyangwa ni bimwe byawe? Nahoze ndi umusore, ndi umuhanga nyine cyatanu ko Kigali byaje kwanga. Kigali ngo byaje kwanga disi. None se umusore wanjye, kuva kera ukiri umwana wari ufite impano, wari ufite inzozi nyinshi z'ibintu byinshi ushaka kuzaba, wari ufite iyihe mpano wumva nyine ushaka we kuzakora? Numvaga ngewe nzaba umuhanzi. Wumvaga uzaba umuhanzi? None se ufite imirongo, bro? Nyine Kigali byaje kwanga pe. Sha umusore wanyu ngo afite n'agahinda disi, ngo Kigali byaje kwanga. None se ubu ukora iki? Ngo shasha ni ibiraka bya hato na hato. None se musore wanjye, mperuka ubundi wari uri kumbwira ngo sinzi ukuntu wahinduye ibintu mu mutwe wawe, wambwiraga ngo ubundi ngo wari ufite inzozi zo kuzakora ngo indege, ngo wari ufite ibintu byinshi cyane nyine ngo by'inzozi. None se waje kuba n'umuhanzi? Cyane rwose. None se kuri ubu ngubu ugeze ku ki? Imyaka yawe ufite ubu ngubu, ufite icyo ubu ngubu nyine, izo nzozi zawe zigeze he? Sha. Iyo ni imifuka yawe? Ndetse iyo ndege yawe iri muri uwo mufuka wawe washakaga gukora? Yewe sha, byaje. N'imirongo yashiriye heza cyangwa abakobwa sha bakuriye amafaranga? Reka reka reka, nta byiza inkumi. None se amafaranga yagiye? Byaje kwanga muri Kigali sha, byaje kwanga. Kandi tubwize ukuri, Fireman, iki kikubwira ko musa? Aho unyuze hose baravuga ati.